Yesu niwe nshuti idahemuka. Musange none akuruhure, niba uzi ingorane z'umutima, ikiganza cye nicyo cyomora. Niwe womoraga inyoni nguma, akazisubiza mu buzima, agaburira ibishwi n'inyoni, mbese ni wowe yatererana. Yesu niwe nshuti idahemuka, musange none akuruhure, niba uzi ingorane z'umutima, ikiganza cye nicyo cyomora. Niwe womoraga inyoni nguma, akazisubiza mu buzima, agaburira ibishwi n'inyoni, mbese ni wowe yatererana. Humura ntabwo yakwibagiwe, humura ntabwo yakuretse, amenya ingorane uhura nazo n'ibibazo byose byo mu ibanga, azi intimba zose z'umutima, ni Yesu womora inguma ufite. Humura ntabwo yakwibagiwe, humura ntabwo yakuretse, amenya ingorane uhura nazo n'ibibazo byose byo mu ibanga, azi intimba zose z'umutima, ni Yesu womora inguma ufite. Ahari wabuze abavandimwe, inshuti ndetse n'ababyeyi, waba warabuze n'abana, ubura hepfo na ruguru, aho ubuzima bukunaniye, inshuti zose zigushizeho, ndakurangira inshuti y'ukuri, ni Yesu wenyine womora. Ahari wabuze abavandimwe, inshuti ndetse n'ababyeyi, waba warabuze n'abana, ubura hepfo na ruguru, aho ubuzima bukunaniye, inshuti zose zigushizeho, ndakurangira inshuti y'ukuri, ni Yesu wenyine womora. Humura ntabwo yakwibagiwe, humura ntabwo yakuretse, amenya ingorane uhura nazo n'ibibazo byose byo mu ibanga, azi intimba zose z'umutima, ni Yesu womora inguma ufite. Humura ntabwo yakwibagiwe, humura ntabwo yakuretse, amenya ingorane uhura nazo n'ibibazo byose byo mu ibanga, azi intimba zose z'umutima, ni Yesu womora inguma ufite. Ushobora kwangwa na rubanda, bakaguhimbira n'ibinyoma, niyo ntambara Yesu yarwanye, maze tubone intsinzi kubwe, aza amasahogoza amarira, kuko ubwe nawe yarize, ngaho mutegeho amakiriro, ubona intsinzi kubwa Yesu. Ushobora kwangwa na rubanda, bakaguhimbira n'ibinyoma, niyo ntambara Yesu yarwanye, maze tubone intsinzi kubwe, aza amasahogoza amarira, kuko ubwe nawe yarize, ngaho mutegeho amakiriro, ubona intsinzi kubwa Yesu. Humura ntabwo yakwibagiwe, humura ntabwo yakuretse. Amenya ingorane uhura nazo n'ibibazo byose byo mu ibanga, azi nimba zose z'umutima. Ni Yesu womora ingumufite. Humura ntabwo yakwibagiwe, humura ntabwo yakuretse. Amenya ingorane uhura nazo n'ibibazo byose byo mu ibanga, azi nimba zose z'umutima. Ni Yesu womora ingumufite.